The one that says fall but go forward. Don't go backwards. See people who slide and going backwards. There's a risk of putting your head down. But when you fall forward, ukambwira ngo urumwana w'Imana nabivuga wenda mvuga guzwa kwa kuri mvuye muzozi ariko navuga ko ndumwana w'Imana hagiye nakimeneho aramubwira tatata nubwo turirimba nawe ati nawe ntuzi ijambo ry'Imana wo ni umugabo nyine umugore ati irihezo ati none se handitse ngo iki ntabwo handitse ko uyirebye umugore wundi ukamwifuza uba wamaze gusambana none se ntiwanyifuje ndati biragaragara ngireze nakwifuje tukabihwanyiriza abantu benshi bashobora kubaho nta bugingo bafite kandi nta wabimye ari bo babwiyimye ukabwiyima ntiwigirire ntiwizere ko Yesu ari Kristo ntiwizere ko yasigiye kutumaraho ibyaha kankubaze uzizera ko nta cyaha ufite byari tuzagukubita ijana nka babandi se Jibra wenda nibwo byaha byakuvaho bazaguca mandes harabantu mwabanye kera nibaremera ko wakijijwe those you live with wishaka gusobanura uko uzasa ndikurerekana don't know that you've been saved ariko uvuga ngo umunsi ku munsi nzasinda icyaha ikuvuga ngo icyaha kirica it means sin can kill kandi icyaha cica buhoro buhoro ujumve neza umuntu wese ukora icyaha ntiyamubonye kandi ntiyamumenye kuko uwabyawe n'Imana ntabasha gukora ibyaha kuko imbuto y'Imana iguma muri we ndashaka kubabwira umuntu witanga uwo agombye kuba nawe ari we hato tutazabitera inyoni tugashimwa n'abantu nyamara ubugingo tukabuhusha ariko abana b'ubugingo babizi neza tuzakora dukorera Imana kuko tuzi ko bigira n'inyungu nyinshi no muri ubuzima bwa none hanyuma hepfo akavuga ngo mbese kuri titire kansura kuri titire abana b'Imana n'aba satani abaribo buriya ubundi ntuzirwa ujya gushaka umuntu ngo nsengera ngo mbarize niba ndi umwana w'Imana uzasoma abaheburayo nako hariya Yohani tuvuze kiriya gice hazabwira abana b'Imana n'aba umenye ngo n'aba aba satani nawo umenye ngo n'aba none rero kugira ngo mpine ariko atari ugusoza ndabaza ikibazo cya mbere ntacyo biba bitwaye nyine umuntu arabaza ububizi uzi ko banabizi abandi batabizi biranashoboka ba Yesu ni bangahe nuvuga ngo amajwi yabaye abiri navuze ngo ba Yesu ni bangahe umubare mwinshi bati numwe none bamwe bavuze ati ntabwo ari umwe ni benshi aho kiribuze kuba ikibazo rero Yesu wawe se mama turamenya ari uwe hariho mu Bakorosayi igice cya kane umurongo wa 11 handitse ngo na Yesu witwa Yusito arabatashya mwakiri ntashyoze ariko yari umukirisitu umuntu watanze ntashyo ariko bigeze mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya 13 umurongo wa 6 haravuga ngo barombereza muri icyo kirwa cyitwa Pafo basanga y'umukonikoni w'umupfumu witwaga Bari Yesu byakozwe n'intumwa 13 umurongo wa 16 umurongo uyu we yamugezeho nshaka kumutindaho nkabyihorera uyu umukonikoni w'umupfumu
agomba kuba kiriho numwuka we urakora ibyo se ndi kwambi basobanurira ni mwahuye nabo arahantu maze iminsi njya kwibeta hari umuntu w'inshuti yanjye afitemo umukecuru uba iwe ufite imyaka ijana na ntibabizi neza ariko bakeka ko ari ijana na cumi n'itanu yarashaje pe arasaza ariko noneho mbere rero ejo bundi ararwara bamujyana rero kwa muganga bamucomekamo ibyuma ntabwo nzi amazina yabyo byinshi ariko noneho umuhanuzi rero wariye urwo rugo ni urugo rukize waruriye warwifatiye neza araza rero abasanga kwa muganga bati turebere turebere wareba uko ashaje wareba n'ibyuma bimucometsemo ashyira umugabo ku ruhande ati ntawe muzatahana ati ushake serikeye ntawe muzatahana niko imbwiye umukecuru abaganga baramuvuye barakize arata ejo bundi ku bunani bari bafite umunsi mukuru umuhanuzi na wenyine urumva ntiyabura yaje ati wa mukecuru ati umukecuru ugenda umurebe hariya mu gikari ati ararasa uruti yubika urutwe arataha iyo myuka tuyireke nyine nakubwiye ko sinahatinda ariko reka tube tugeze aha ubu Yesu wawe ni nde byari byose ntabwo ari bari Yesu nta nubwo ari Yusito ni nde ni Kristo haleluya kandi nimujya muvuga Yesu nimukagarukiriza mujye mwongereho Yesu Kristo ariko uzi ko naje nabivumbuye nanjye vuba nari igikondo sejemu Bernard arabizi nayoboraga mu gisharagati cyahabaga ubu ni kuri paruwase harakomeye hanyuma buriya ubundi ngira impano yo gusengera abantu bakabatizwa mu mwuka wera ibyo iyo mfite umwanya nkidagadura iyo mpano ndayigira rwose kandi bimbamo kuva kera imyaka yanjye irenga mirongo itatu n'indi ndi mbwiriza ibyo bimbamo ntibinarangira hanyuma rero icyo gihe twari aho kuri CGM dukora amasengesho hari kuwa kane dukora amasengesho tugera ku mwanya wo gusabira abantu umwuka wera turasenga icyo gihe nabwirije abantu na padiri arakizwa nuko ejo bundi yitabye Imana Makembera arabatizwa na Loise wa wundi wabaye mwarimu bajya bose nababwirije icyo gihe nuko bavuye ahantu noneho dusaba rero umwuka wera urumva nyine narasengaga nagiye nafashwe nibereye mu mwuka umukecuru araza arankomanga arambwira ati uriya mukobwa uriya ntabwo ari umwuka wera yuzuye ati ni imyuka ndabwira aya mukecuru we urashaje ntabwo uzi ku ruhande rw'imyuka agenda urashaje nta myuka yaje aha ngaha ni umwuka arambwira ati nyamara ati uriya ni imyuka yamufashe hanyuma ndagenda rero yigira ku kuntu tumurambikaho ibiganza abadayimoni bahita babwijagura baravuga ngo twaje turi ijana na makumyabiri ngo turagatwara iwacu kuzimu niho turi bukaraze turasenga turirukana iyo myuka turatagangara wabwira umuntu utisenga ati mbabarira niruhiye dayimoni nayo ikadukoba muri wa mukobwa ngo yee ngo sinabubwiye ko butanshobora ngo none butangiye gusubiranamo tujya aho twigira inama turamuterura tumuvana mu gihiriri tumujyana mu cyumba haruguru turasenga biranga ntabwo rero twari dufite umuyobozi uturuta noneho akadusigaho njye n'undi muntu ntavuze dusigare tuyobora icyumba
nawe akigira mu bintu by'akazi yakoraga ko ni abandi nanze kubivuga ndabivuga tu noneho wa muntu rero arashyira araza wa muyobozi asanga iteraniro ryasambutse nyine nta murongo aravuga ati niki cyabaye ko ndeba tutidayimoni yadusuzuguye yihanze mu mukobwa hari ati yadusuzuguye yatubaye agenda rero asanga uwo mukobwa wagiye mu na dayimoni abaza nyine maze uwo mukobwa ahita avuga cyangwa se dayimoni murimo ihita imuvundereza amacandwe iramucira yavuga tutari cyo nacyo ngo byapfuye kare ngo igihe cyatagwa umukumbi ngo nkajya kukizerereza mu mujyi uwo muntu rero yari umutayeri ngo kibaza ngo ibipesu nangahe ngo virizorine nangahe ngo tarete nangahe ngo nkizerereza ngo none nabyidozemo wa mugabo arababara aragenda kubita amavi hasi aravuga ati mana mbabaririye bya dayimoni vuze n'ubwo burangare nageze hari kumpa imbaraga nza nshaka agasuzuguro k'abazima arahaguruka araza we nakwe twumva tuyongeyemo akandi kabaraga turaza turasenga noneho twaramubazaga rero twabuze dayimoni mu izina rya Yesu nayiti mu izina rya Yesu dayimoni sivuga mu izina rya Yesu twongere dayimoni vuga mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu kwari abana natwe mu gakiza ratanu bikadushara noneho sinzi uko naje kuvumbura ndamweyera ni dayimoni ti vuga ngo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ni dayimoni ti vuga ngo mu izina rya Yesu Kristo ngo ndaba ntibangarire muri Kristo sha mureke tumuhate Kristo ntibangarire okanya aratembagara dayimoni zirabwejagura ziragenda yewe Yesu ni Kristo haleluya yarasizwe kandi yasigiwe kutumaraho ibyaha mbe mpagarariye hagati we ariko ndakomeje icyigisho ubu kigezemo hagati ndashaka umuntu uraha wumva afite icyaha cyangwa ibyaha yewe ndetse n'igicumuro ibiravuga ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye ibyaha bye urumva se bitari mu nzego ibicumuro bibabarirwa gute imbabarira bigahita bivaho ariko ibyaha byo ni ugushaka igitwikirizo niyo mpamvu haza no kwatura nk'ibyo none rero ndashaka gusengera umuntu kandi ntimubigire urwenya ndashaka gusengera umuntu wumva afite icyaha cyangwa igicumuro ntabwo mfite umwanya wo kubisobanura ariko abize kontabilite habaho icyo bita fraude hakabaho na erreur igicumuro ni erreur hanyuma icyaha ni fraude ni ibintu umuntu abanza agatekereza akazenguruka naho ibindi byo tubyita rero dufurape wa mugani ushobora kujya guca ushaka kwandika igihumbi hanyuma ukibashyira kuri zeru bikaba icumi birahanirwa ariko ntibingana no gucisha aha ukazabiviringa ukabitsinda aha erega ntabwo mparenga gashaka umuntu wiyemerera ubwo ibyo ari byose ntabwo nakwigira intungane n'umwere icyaha ndagifite cyangwa igicumuro haguruka ngusengere nitonde ndindire rwose kansenge nushaka usenge gake unkurikirane uko ngiye kugusengera ariko ntabwo ari urwenya nuko twigisha dusetsa ariko ntitwaduseka si urwenya ngiye kugusengera kandi Imana yo mu ijuru ibyumve ko ntawe utakatababaye ariko rero yanabivuze ngo abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi nta kosa ukoze niko bimeze mana yacu barahagurutse bari imbere yawe kandi uri umutunzi w'imbabazi
tinda kurakara kwihutira kubabarira atanze Yesu Kristo ngo abishunge ubugingo bwacu amaraso ye areza kurusha isabune y'abameshi kandi yeza abanyabyaha bakabonera rwose babari ibyaha n'ibicumuro bagucumuyeho wibuze uburakari nko minsi ya kera wihanganire ibyo byose bakoze mu butamenye maze amaraso ya Yesu Kristo abeza batwikire bahinduke bazima muri Kristo Yesu amen mwakomera imana mashya mwicare ariko mbabaza imbere y'Imana ishobora byose izo umutima wawe n'imbere y'abamarayika n'imbere y'iteraniro ryera ninde muntu ura ntabwo abayobozi tujye tubabaza abayobozi bo bagomba gukurikira gusa umwigisha ngo barebe aho bitagenda neza baze kubikosora cyangwa bigenda neza baze kubishyigikira mwombaza ntibarimo imbere y'Imana ishobora byose izo umutima wawe imbere y'itanu ry'abamarayika n'itorero ryayo ninde muntu uraha ubu ndimo kubaza ku isaha no ku isegonda ninde muntu uraha wakwihandagaza agatinyuka kuvuga ko nta cyaha afite niba hari narambura ikiganza mbonye nkabangwaye babirira aha deni wa gatatu murakoze cyane hanyuma rero ikirimo haravuze ngo ashaka kwisobanura ntacyo wenda sanusobanura numve Ngeze hano kandi mu nzu y'Imana mbere yo gukora ibindi nasabye amaraso ya Yesu Kristo kunyeza ndumva rero nta cyaha mfite urumva urasoba urumva wowe urumwigisha mwizicarire ahubwo umva ikibazo wowe cyane cyane mwumva ikintu kibabaje rega n'Imana yantumye rega cyambere mwumva ikibabaje ko mubonye abantu benshi mbere koko mu gihugu kuko yako turi mu isi ntago umuntu ntago byoroshye kuba hagurutse nyine koko biyemere ko afite ibyaha cyangwa ibicumuro isengesho n'abasengeye mwumvisha ari ribi rwose araho ntakoze koko kumaraso ya Yesu no gukora kwayo none se ko nari maze gusengera ukicara ukabutaza mutse mu bantu badafite icyaha aka kanya uricaye urongera uragikora hanyuma wowe se kutari wahagurutse kutarahagurutse mu bafite ibyaha n'abafite ibicumuro kuki utabaye wa mbere nyine ngo uzamure nk'uko wari wabihamije kare kuri umwere kambabwire rero tubivane mu rwenya abantu benshi bashobora kubaho nta bugingo bafite kandi nta wabimye nta wubimye aribo babwiyimye ukabwiyima ntiwigirire ntiwizere ntiwizere ko Yesu ari Kristo ntiwizere ko yasigiye kutumaraho ibyaha kankubaze uzizera ko nta cyaha ufite ryari tuzagukubitijana nka babandi se byibura wenda nibwo byaha byakuvaho bazaguca amande se ibyo byose byavuyeho ahubwo hasigara kwizera Imana irababaye rero ariko ndakeka ko iri bwishime ubigerageze uyishimishe
ibabajwe n'ukuntu mufite umutima wo kwitanga mukaba mwatanga ibiruta byo musigaranye ariko ntimwizere ko muri abana b'ubugingo kuko buriya icyo umuntu avuga ko ari cyo nicyo ushobora kuba cyo ntugire ngo ubigihe nababazaga n'umuntu udafite icyaha udafite n'igicumuro nagira atyo njye ndabifite si uko uvuze si uko impande ivuze ntabwo yawe wagenda ubwo Imana ajya kwiteza umuntu ugeraho abyishinja akavuga ati ndabifite ati ni ishyano ryose udashobora kwizana nari mu mbabazi z'Imana yewe nigishije gutyo umuntu arambwira ati ariko se nawe nawe rwose ati urakabya pasi ati nk'ubu ngubu wenda nko mu ijuru bantumye ngo nze nkubwire ngo ngwino ujye mu ijuru hanyuma naza ngasanga wenda urimo gutuka umwana urimo urakora icyaha nyine uratuka umwana tugo waba ukigiyeyo ndabwira nti najyayo ati kandi wakoze icyaha nagenda nyihana mu ijuru se ni hafi ahangaha nagenda nyihana najya kugerayo kitaramvaho noneho akaba aribo baza kunyirukanira ariko nta muntu wima umuntu bakundwa ubu turi abana b'imana abana b'imana mwikirize haleluya niyo wankanga nsinziriye ukambwira ngo uri umwana w'imana nabivuga wenda mvuga guzwa kwa kuri mvuye mu nzozi ariko navuga ko ndi umwana w'imana hagihe na kimwe hanyuma none umuntu akajya niboneza naho undi iyo umeze gutyo urabifite ni iki satani ashaka kugutega umutego kera hari ahantu twasengeye bitemewe n'amategeko tukajya mu bihuru tugasenga nta dini nta byangombwa ntaki akavuyo gusa rimwe baratuvutagura aza kuduhonda umuntu aradushuka ati mwebwe nimujya mu nabaje kubakubita tujya amaguru niyo agira ubwoba atakubwira kwiruka kandi iyo wirutse uba wihakanye imana tujye wicara wowe hamwe abagore bakitwikira ibitenge kugira ngo batareba nyine uko ibikoni bimanuka bivutura rero ubwo tubifata dutya ko umuntu uziruka azaba yihakanye imana barakubitaguye ahantu rero harimo agakobwa kakabwiriza butuma gashyushye cyane baragakubita karavuduka kariruka hari hari igikondo kuri majerwa abita kukarambo rero karavuduka kararenga kuri majerwa ko nari umuyobozi rero wabo baza kumundegera rero bati ntuza bati yirutse yihakanye imana ati ndagahamagara nagabaza sha kuki yihakanye imana arabwira ati yewe ati bankubise ati ngiye kumva numva satani anyibukije ko mperutse gusomana na sheri wanjye ati arambwira ati gusa n'ubundi ko wasomanye n'ubundi barakwica n'ubundi uragikuzimu n'ubundi uragikuzimu n'ubundi ni ahandi ihakane ati mba ndihakanye gusa iyo ugira ahubwo iyo usaba imbabazi barimo aho kubita imana mbabarira nicyo cyaha satani avuze n'ibindi byose atavuze noneho nyine ukezwa wenda wanatahe ugataha reka nkubwize ukuri iyo utizera imbabazi z'imana ushobora gukora n'andi makosa kambaye n'urundi rugero ntacyo bitwaye umuntu nange mvuga ngo nta mwana urimo n'ubundi bari bubyumve babirebe biranasanzwe ariko ni bibi umurokore yaterese undi ngo basambane bavuye kuri peta aramutereta noneho aramubwira ati rero umugore aramubwira ati rero ikintu cyitwa gusambana nzarinda nsaza noneho umugabo abona ko byanze aramubwira ati noneho reka tukureka rese dusomane ibintu nk'ibyo wa mugore aravuga ati nta kibazo ibyo ndabyemeye arabyemera bimaze kuba bibi rero wa mugabo wabaza umugore utari kwa ubu ntabwo wanyifuje warize tugasamane umugore aravuga ati icyo nakikwiyamye
noneho aramubwira ati atatawe nubwo turirimba nawe ati nawe ntuzi ijambo ry'Imana uwo ni umugabo nyine umugore ati irihezo ati none se handitse ngo iki ntabwo handitse ko iyo urebye umugore wundi ukamwifuza uba wamaze gusambana none se ntiwanyifuje undi ati biragaragara ngira se nakwifuje ati biragaragara nturezi ubwo ntibyanditswe ntibyarangiye wahariza tukabihwanyirizamo umugore ati gatsindwe ati wagize ngo gusitara mfunira ni kimwe no gusitara ino rigacika ati nziha nicyo ariko ino nibura niriracika ngo riveho winshuka rero nibura yizeraga n'imbabazi z'ibyo bitoya yakoze bikamutera kudahangara gukora ikinini kurushaho ariko itizera imbabazi z'Imana byose urayora ukayorera ukavuga ati ntihahandi ino rigacika mbabwiye amagambo akomeye reka mbaborohereze mbababarire ngarukire hafi ariko noneho nkubwira iki icyo Yesu yerekaniwe ni ukumaraho ibyaha umuntu wabyawe n'Imana ntabwo akora icyaha kuko imbuto y'Imana iguma mu hanyuma bivuga iki ntabwo umuntu wabyawe n'Imana akora ibyaha ariko ashobora kugwa mu byaha gukora icyaha no kukigwamo ntabwo ari kimwe icyaha ngo ni ubugome ni ukwicara ugakora umugambi wo guhemuka imana ati ndi buyirakaze nyibabaze urugero ati ndagenda ngure mitsingi n'urugero kandi naririmbaga wenda n'urugero nanze kwitangaho urugero njye no mu rusengero cyangwa njye ku muhanda abantu bayitucye bayiseke nibwira ko nta muntu n'umwe mu bamenye Kristo ushobora gukora icyaha agambiriye kubabaza Imana ahubwo abafite ubwoba bw'Imana kuko dufite udusunika akagenda asunika tokesha Satani asunika unyura usura handi ya Imana mbabarire ninavuze ibigambo bibi akongera akagaruka tokesha asunika ukazanyerera kagwayo niyo mpamvu umuntu agaruka yiruka ushakashaka uburyo imbabazi z'Imana zamuzaho nkomeze mbabwire andi magambo akomeye buriya muri bibiliya harimo amagambo akomeye cyane n'abantu badashobora gupfa gusobanura ushobora no kwigisha akakunanira ijambo rivuga ngo niba twaramaze kuvirwa n'umucyo tukanasogongera no ku byiza by'igihe kizaza tukagira nk'ibi tukamenya nk'ibi tuzi tukarenga tukagwa tukarivamo ngo nibishoboka ko twahinduka bashya mbese riba rimeze nk'iriciyeho iteka hanyuma umuntu rero aza kwandika avuga ku gihe cyarenze aravuga ngo igihe cyarenze ku muntu ni igihe aba yapfuye uyu muntu yapfuye biba byarangiye igihe kiba cyarenze ntacyo wamukorera kindi ku bijyanye n'iby'ubugingo arongera avuga ngo ikindi gihe cyarenze ni igihe impanda yaba yavuze icya gatatu igihe cyarenze ngo ni igihe umuntu yatutse umwuka wera hanyuma ikibazo kikabaza ngo umuntu atuka umwuka wera ryari umuntu atuka umwuka wera igihe agiye gukora icyaha umwuka akamubuza akanga akagikora irindi jambo ririmo rikomeye yese twese ko tubikora inkomanga yaje ko tubikora umwuka wera yakubise hanyuma ubusobanuro kuvuga ngo Satani ntazagushuki ngo waba waratutse umwuka wera iyo tutse umwuka wera ikimenyetso cyo kwa mututse nta kugarukaho ngo wumva agatima gakomanga
umve wabo na posonga kusengeri cyangwa njewe nundi umve se batsiwaza ariko kabibwira imana basi wenda ariko noneho na igihuba wabikoze burya ngo ntago uba watutse umwuka ariko wamubabaje eh wamubabaje mana tubabarire tubabaze ariko dushime imana ko tutigeze dutukumuka wera kuko ikimenyetso nuko turi mu nzu y'Imana